asenga kuba umuntu ari umurokore akwiriye kuba umukene. Ikigaragaza ko umuntu ari umurokore nuko ari umukene. Ntabwo Satani arusha Imana amafaranga. Oya, Satani ntabwo arusha Imana amafaranga. Rimwe na rimwe hari ibintu mujya mwibeshya mukavuga ngo reka twigire mu by'isi ngo niho hari amafaranga. Abantu b'isi ntabwo bafite amafaranga, ahubwo bagwije umubabaro. Imana itugirire neza. Ikindi, ntuzongere no kwibeshya ngo uvuge ngo abantu b'isi baturusha umugisha. Nta muntu w'isi ukurusha umugisha. Umugisha wa mbere ni uwo kubaha Uwiteka. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo ufite wubaha Uwiteka, umugisha w'Imana ukuzaho. Imana itugirire neza. Umunyamugisha rero ni umuntu wubaha Uwiteka. Iyo umuntu yubaha Uwiteka aba umunyamugisha. Iyo umuntu yubaha Uwiteka aba umutsinzi. Imana itugirire neza. Nta munsi n'umwe umuntu utubaha Uwiteka azigera kurusha umugisha. Ntibishoboka. Ikintu yakurusha akurusha amahirwe. Abantu badasenga bagira amahirwe, ariko abantu badasenga ntibagira umugisha. Imana y'amahoro itugirire neza. Ibi bintu ndagira ngo bitandukanye. Abantu badasenga babasha kugira amahirwe, ariko ntibagira umugisha. Umugisha ufite nuko wubaha Uwiteka. Umugisha ufite nuko Data wa twese izina ryawe yaryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Data kubikiye ubugingo, Data kubikiye ijuru, Data kubikiye ubugingo. Hari ubugingo Data kubikiye, hari ijuru Data kubikiye. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero ingororano z'abubaha Uwiteka ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Imana itugirire neza. Ibyo bintu impamvu utabibona, hari imbaraga zitsikamiye ubuzima bwawe. Izi mbaraga ndazikubwira uyu munsi. Ndababwira imbaraga 7 wibonaho ukamenya yuko uboshye. Izi mbaraga 7 ukizibonaho menya yuko uboshye. Ni igitumye uvuza induru. Mbese nta Mana ufite? Mbese Kristo umurengezi ntari muzima? Ese Kristo yarapfuye? Yaranesheje, ni muzima, ni rubasha, aracyakora, aracyashoboye. Uyu munsi rero uri umutsinzi. Ndagira ngo mvugane nawe. Gusenga ntibabivuga, gusenga barabikora. Aka kanya ucyumva no masengesho, injira mu masengesho, kenyera ukomeze. Twubake igicaniro cy'amasengesho, twubake igicaniro kitazima. Dusenga Imana ishobora byose. Tugomba gucagagura iyo minyururu, tugomba gucagagura izo ngoyi, tugomba gucagagura ibyo biziriko bikuziritse, ibyo ngibyo bikuboshye bikakurekura. Ndashaka gusengana n'abantu muri iyi minsi 21. Ndumva umwami Imana hari icyo arimo amishurira, hari ku bantu b'Imana. Ndashaka kugusengera. Ibintu byose urabikora ntibigenda. Ibi bintu 7 urabirebye ubona bikuriho neza neza. Iyi myuka urayisanzeho. Iyi myuka uko ari 7 ikubuza kugera ku mugisha wawe. Iyi myuka uko ari 7 uyibonaho, ubona ikuriho. Ubona uriho karande, ubona uriho inyatsi, ubona uriho umuvumo, ubona uriho dayimoni w'agahinda. Imana y'amahoro itugirire neza. Wambuwe ibihe byawe byo gusenga. Imana y'amahoro itugirire neza. Wambuwe ibihe byawe byo gusoma ijambo ry'Imana. Umubiri wawe wacitse intege mu buryo bwose bushoboka. Igihe cyose ugiye gukora uragerageza ntibikunda. Igihe cyose wagerageje kubaka inzu ariko yanze kuzura. Ugerageza korora ariko amatungo arapfa. Ugerageza gukoresha mariage ariko bikanga. Mbega ibi bintu byose uko mbivuze ubyisangamo. Ukeneye gusengerwa Imana. Nta kindi uri bukore. Urafata iyo nimero ubona kuri screen yawe, unyandikira umbwira uti Prophet, ndashaka dusengana Imana. Yesu ashimwe. Ndagusuhuje, nkwifurije amahoro y'Imana. Habwa umugisha n'Imana. Ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe. Ni Prophet Emma ugusuhuza. Ndakwifuriza amahoro y'Imana. Ndizera ko aho uherereye hose umeze neza. Ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe. Turaje rero nk'uko bisanzwe. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'umugisha ku buzima bwawe. Ni umunsi dutangiyeho ya masengesho iminsi 21 yo gusenga Imana. Mu gusenga uburyo buraboneka, mu gusenga inzira zirafunguka, mu gusenga Imana iraboneka. Iyi minsi 21 ni iminsi yo gukurwaho iminyururu. Ni iminsi yo gusenga ducagagura ibicaniro, ducagagura iminyururu, dusenya ibicaniro bya za karande. Hari ibicaniro byo mu miryango y'iwanyu bubatse, hari ibicaniro tugomba gusenya, tugakubita, tukavanaho, tukarimbura mu izina rya Yesu Kristo. Rero aya masengesho ucyumva ubu butumwa, ucyumva ino video, ndagira ngo nkubwire iki kintu. Ihuze n'iki gicaniro cy'amasengesho. Nta kindi usabwa, urafata iyo nimero ubona kuri screen yawe ya Prophet Emma, unyandikira umbwira uti ndashaka tubane muri aya masengesho.
aya masengesho y'iminsi 21 ni amasengesho uzakuramo imbaraga zidasanzwe, ni amasengesho uzakuramo ubuzima, ni amasengesho uzakuramo ubutsinzi, kuko gusenga burya bihindura ibintu, gusenga bikingura ijuru, gusenga birema ibitari biriho bikabaho, gusenga bibeshaho, gusenga birazura, gusenga birahagurutsa, gusenga bifata umunyantege nkeya bikamuhindura umunyembaraga, gusenga bifata uwari uri hasi bikamuzamura. Rero ukeneye umuntu musengana, ukeneye umuntu musengana, ukeneye umuhanuzi, ukeneye umukozi w'Imana. Ijambo ry'Imana mu ngoma za 2:20 ho harambwira ngo maze Yehoshafati abwira Abayisiraheli ababwira ngo nimwizere Uwiteka Imana yanyu mubone gukomezwa, arangije avuga ngo nimwizere n'abahanuzi bayo kugira ngo mubashe kugubwa neza. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero ukeneye umuntu musengana, ukeneye umuntu mubana. Hari imbaraga zimaze igihe zigutsikamira, hari imbaraga zimaze igihe zikwicariye. Izi mbaraga uragerageza ibintu byose ntibikunda, urakora ibintu byose ntibyemera, ugasanga umaranye igihe uburwayi, wagiye kwa muganga uburwayi barabushatse barabubuze, nyamara wowe wumva urwaye, wumva amaguru akurya, wumva umugongo ukurya, wumva umutwe ukurya, wumva amaboko, umubiri wawe uhorana intege nkeya, ariko urivuza amafaranga yagushizemo byarananiranye. Oya, rekera aho ngaho, we kwiheba, ahubwo wizere Imana ko muri aya masengesho hari igitangaza cyawe kigomba kuboneka, hari igitangaza cyawe kigomba kukuzaho, hari umugisha wawe ugomba kukuzaho, ukakira umugisha wawe ukinjira mu butsinzi bwawe. Hari ibintu biba kuri wowe kandi bihora byisubiramo, ugasanga uracuruza ugahomba, ujya ku kazi abandi bakakabona wowe ukakabura, uragerageza mu kazi iyo havutse ibibazo nta wundi bareba, ni we baza kureba bavuga ngo byanze bikunze ngo nta wundi wabiteye ngo ni runaka. Ugasanga buri gihe bahora mu buzima bwo kugushyira hasi, uhorana icyangiro, ugahorana igisuzuguriro, ugahorana ibintu biba kuri wowe kandi bigahora byisubira. Rero nino twinjire muri aya masengesho twanga agasuzuguro k'abadayimoni, twanga agasuzuguro k'abazimu mu izina rya Yesu Kristo. Yesu uri hejuru ya byose, ibyo ngibyo biri kukubaho abirusha amaboko, abirusha imbaraga, abirusha ubushobozi. Imana y'amahoro itugirire neza, kuko Yesu ntajya ananirwa. Imana y'amahoro itugirire neza, Yesu ntajya ananirwa. Twebwe rero tubaho mu buzima buvuga ngo turakijijwe, tubaho mu buzima buvuga ngo turasenga, ariko ugiye kureba neza nyirizina ntabwo dusenga uko bikwiriye, ntabwo dusenga uko bikwiriye. Urasanga umuntu arasenga ariko ugasanga usengana intege nkeya, usengana imbaraga nkeya, ugasengana amaganya, ugasengana rimwe na rimwe n'abasengana ibitotsi, rimwe na rimwe ukabisenga by'umugenzi. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo Abayisiraheli ngo bari baramenyereye, Imana y'amahoro itugirire neza, bari baramenyereye ngo guhora bazi imbere y'Imana, bagahora bazi imbere y'Imana, ngo bari baramenyereye ko iyo bajyaga kurwana intambara zabo ngo kugira ngo batsinde abanzi babo byabasabaga gutwara isanduku y'isezerano. ngo iyo bayitwaraga ngo bakagera mu rugerero rw'intambara, ngo iyo bavuzaga induru ngo Abayisiraheli ngo ya sanduku bayihetse bayitwaye ngo yarushagaho kubaha imbaraga bagatsinda abanzi babo. Ibyo barabimenyera, babigira nka dawe uri mu ijoro, babigira ibintu bya buri munsi, babigira ibintu byikore. Rero burya gusenga wibimenyera, gusenga wibimenyera, kuko uyu munsi nje kukubwira amahame y'uburyo bwo gusenga. Uburyo bwo gusenga buriya buratandukanye. Niyo mpamvu Bibiliya ijambo ry'Imana itubwira ngo nimusengeshe umwuka iteka kandi musenga y'uburyo bwose. Imana y'amahoro itugirire neza. Usenga y'uburyo bwose, Imana y'amahoro itugirire neza. Kwizera kwawe kurarema, kwizera kwawe hari ikintu kuzarema ku buzima bwawe, kwizera kwawe kuzarema igitangaza ku buzima bwawe, kwizera kwawe niko kuzaguhagurutsa. Uko ufata Imana niko izaza ku buzima bwawe. Nuyifata nk'inyembaraga izaza nk'inyembaraga, nuyifata nk'inyamaboko izaza nk'inyamaboko, nuyifata nk'umutsinzi izaza nk'umutsinzi, nuyifata ko ishoboye izaza nk'ishoboye, nuyifata ko yabasha kukubohora izakubohora. Imana itugirire neza. Rero kugira ngo utsinde imbaraga mbi ni ukubanza kwimenyaho iyo mbaraga.
ukabanza ukimenyaho iyo mbaraga, ukabanza ukimenyaho uwo mwuka w'icyo ugiye kurwana nacyo. Imana y'amahoro itugirire neza. Mbere ya byose reka kubanza, hari imvuga abarokore bajya bakunda kuvuga, kavuga ngo Yesu yarabyemeye. Yesu ntabwo yemeye yuko uba muri ubwo buzima ubayemo. Yesu ntabwo yemeye ko upfusha ubukwe inshuro zigera muri 7-8. Iyo ni imigambi y'abadayimoni, ni imigambi y'abadayimoni. Umva ukuntu ijambo rivuga, riravuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Imana y'amahoro itugirire neza. Nimwemera mukumvira uzarya ibyiza byo mu gihugu. Rero kugira ngo urye ibyiza byo mu gihugu nuko wemera ukumvira. Irindi jambo rirambwira ngo imigisha ingororano z'abubaha Uwiteka, ubukire, icyubahiro, ubugingo. Imana y'amahoro itugirire neza. Ubukire, icyubahiro, ubugingo. Uyu munsi wa none ninde wababwiye yuko kuba umuntu asenga, kuba umuntu ari umurokore akwiriye kuba umukene? Ikigaragaza ko umuntu ari umurokore nuko ari umukene. Ntabwo Satani arusha Imana amafaranga. Oya, Satani ntabwo arusha Imana amafaranga. Rimwe na rimwe hari ibintu mujya mwibeshya mukavuga ngo reka twigire mu by'isi ngo niho hari amafaranga. Abantu b'isi ntabwo bafite amafaranga, ahubwo bagwije umubabaro. Imana itugirire neza. Ikindi, ntuzongere no kwibeshya ngo uvuge ngo abantu b'isi baturusha umugisha. Nta muntu w'isi ukurusha umugisha. Umugisha wa mbere ni uwo kubaha Uwiteka. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo ufite wubaha Uwiteka, umugisha w'Imana ukuzaho. Imana itugirire neza. Umunyamugisha rero ni umuntu wubaha Uwiteka. Iyo umuntu yubaha Uwiteka aba umunyamugisha. Iyo umuntu yubaha Uwiteka aba umutsinzi. Imana itugirire neza. Nta munsi n'umwe umuntu utubaha Uwiteka azigera kurusha umugisha. Ntibishoboka. Ikintu akurusha amahirwe. Abantu badasenga bagira amahirwe, ariko abantu badasenga ntibagira umugisha. Imana y'amahoro itugirire neza. Ibi bintu ndagira ngo bitandukanye. Abantu badasenga babasha kugira amahirwe, ariko ntibagira umugisha. Umugisha ufite nuko wubaha Uwiteka. Umugisha ufite nuko Data wa twese izina ryawe yaryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Data kubikiye ubugingo, Data kubikiye ijuru, Data kubikiye ubugingo. Hari ubugingo Data kubikiye, hari ijuru Data kubikiye. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero ingororano z'abubaha Uwiteka ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Imana itugirire neza. Ibyo bintu impamvu utabibona, hari imbaraga zitsikamiye ubuzima bwawe. Izi mbaraga ndazikubwira uyu munsi. Ndababwira imbaraga 7 wibonaho ukamenya yuko uboshye. Izi mbaraga 7 ukizibonaho menya yuko uboshye. Ni imbaraga 7 ukizibonaho ukabona ko ziri ku buzima bwawe, menya yuko hari iminyururu iri ku buzima bwawe. Izi mbaraga uyu munsi, kuko muri aya masengesho nzagenda mbasobanurira imbaraga 7 zikwereka kuboshye, imbaraga 7 zikwereka yuko bagutambyeho ibitambo. Nzakwereka buri imbaraga yose kandi ngusobanurire, nkwereke uburyo ukwiriye gusenga. Nzakwereka noneho n'ikintu ushobora gukora kikazana umugisha ku buzima bwawe. Hari ibintu 7 ngomba kuzavuga ku buzima bwawe bikazana umugisha ku buzima bwawe. Rero uyu munsi ngiye kuvuga ibintu 7 biri bukwereke yuko uboshye, hari iminyururu ikuboshye, hari imbaraga zikuboshye. Ukibyibonaho menya ko ukwiriye kuba muri aya masengesho. Imana y'amahoro itugirire neza. Ukibyibonaho menya ko ukwiriye gusengerwa Imana. Ukeneye ikiganza cy'uwasizwe, ukeneye akanwa k'umutambyi. Imana y'amahoro itugirire neza. Ndagira ngo mvugane nawe, ndakwibutsa ya mahame avuga ngo ndi umwana w'Imana, ndi umutsinzi, ndi umunyamugisha. Imana itugirire neza. Umwana w'Imana akenshi iyo wamaze kwisobanukirwa ukamenya ko uri umwana w'Imana, ntabwo ugumye kuganya ngo uhore mu marira, ngo noneho ngo ndapfuye, ngo noneho biracitse birayobye, ngo noneho biranze burundu, ngo yeba data we, ngo noneho ngo ndabona ngo ibintu ngo byaranze, ngo ubuse ngo ubu buzima nzabubamo kugeza ryari. Umwana w'Imana nyakuri amenya ko ari umwana w'Imana, akamenya ko ari umwana w'Isumba byose. Imana y'amahoro itugirire neza. Akamenya ko ari umwana w'ijuru. Haleluya. Uri umwana w'ijuru, uri umutsinzi, uri umunyamugisha. Uzagera ku cy'Imana yavuganye nawe, uzagera ku cy'Imana yakuvuzeho, uzagera ku cy'Imana yakugambiriyeho. Imana yakuvuzeho umugisha, Imana yakuvuzeho kugera kure, Imana yakuvuzeho gukomera, Imana yakuvuzeho kuba umutsinzi, Imana yakuvuzeho kuzaba udasanzwe. Umwana w'Imana rero ni umwana w'ibwami. Menya ko uri umwana w'ibwami. Umwana w'ibwami ntabwo yifuza, umwana w'ibwami ntasabiriza, umwana w'ibwami amenya uburenganzira bwe. Imana y'amahoro itugirire neza. Wari wabona abana
baba perezida bo wamenye abo wabonye, hari abo wabonye bagurira ku muhanda, bazi amasoko bagomba kubamo kuko bazi agaciro kabo, bazi amaguriro bajyamo kuko bazi agaciro kabo barakazi, izina ryabo bararizi, bazi ko amazina yabo yanditswe ku mutima w'Imana. Haleluya. Muririmbyi umwuka nimba aravuga ngo mpamya yuko izina ryanjye ayizo nima riri ku mutima we, ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Imana y'amahoro itubwirire neza. Mpamya yuko izina ryanjye, Imana ishimwe, riri ku mutima we, ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Imana y'amahoro itubwirire neza. None niba uhamya ko izina ryawe riri ku mutima w'Imana, ni iki gitumye uvuza induru? Muririmbyi umwuka aravuga ngo none ni iki gitumye uvuza induru? Mbese nta mpano ufite bitumye umera nk'umugore uri kunda, mbese umujyanama wawe yapfuye? Mbese ni iki gitumye uvuza induru? Mbese nta mpano ufite bitumye umera nk'umugore uri kunda, mbese umujyanama. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ni iki gitumye uvuza induru? Mbese nta mpano ufite? Mbese Kristo umurengezi ntari muzima? Ese Kristo yarapfuye? Yaranesheje, ni muzima, ni rubasha, aracyakora, aracyashoboye. Uyu munsi rero uri umutsinzi. Ndagira ngo mvugane nawe, gusenga ntibabivuga, gusenga barabikora. Aka kanya ucyumva no masengesho, injira mu masengesho, kenyera ukomeze, twubake igicaniro cy'amasengesho, twubake igicaniro kitazima, dusenga Imana ishobora byose. Tugomba gucagagura iyo minyururu, tugomba gucagagura izo ngoyi, tugomba gucagagura ibyo biziriko bikuziritse, ibyo ngibyo bikuboshye bikakurekura mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro itubwirire neza. Ikimenyetso cya mbere kizakwereka yuko uboshye, hari iminyururu iri ku buzima bwawe. Ikintu cya mbere Satani abanza kugukorera, abanza kukwambura ibihe byo gusenga. Iyo wambuye ibihe byo gusenga, iteka ugasanga urimo urapanga gusenga, ariko ugasanga hari imbaraga zigutsikamiye. Bamwe muri mwe munkurikiye, hari ibintu bijya biba ku buzima bwanyu, wabyuka ugiye gusenga ukumva ari nk'ikintu kigutsikamiye. Ndetse hari n'abantu bajya kuzamura umwuka ngo basenge, akumva umwuka nturi kuzamuka, ukumva ntuzamuka, ukumva uraremerewe, ukumva ibintu wagira ngo wikoreye ibintu, wagira ngo hari ibintu bikuriho wikoreye neza neza, wagira ngo bagushyizeho toni y'ibintu, buryo nawe ubwawe ntabwo uzi ibintu bikubaho. Imana y'amahoro itugirire neza. Ukuvuga ngo ikimenyetso cya mbere kikwereka ko uboshye, ubanza kwamburwa ibihe byo gusenga. Ibihe byo gusenga ugasanga ntabyo ufite, ugasanga ntabwo biri muri wowe. Imana y'amahoro itugirire neza. Igihe cyose wambuwe ibihe byo gusenga uba waboshywe, kuko Satani ikintu cya mbere abanza gukora umuntu yajya kumwica, yajya kumugirira nabi, amwambura ibihe byo gusenga. Igihe cyose wambuwe ibihe byo gusenga, menya yuko utari kure y'urupfu. Imana y'amahoro itugirire neza. Ikimenyetso cya kabiri, Satani akwambura ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana. Muri wowe ukumva ntabwo ushaka gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ugasanga ntujya urisoma, ntushaka no kurimenya, ntushaka no kuryumva. Ahubwo muri wowe ugasanga ukunda ubuhanuzi kurusha ibindi bintu byose. Ushaka baguhanurire. Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire, ubuhanuzi bwose bwemerwa ari uko busohoye. Imana y'amahoro itugirire neza. Igihe ubuhanuzi butarasohora ntabwo buba ari bwo, ntabwo buba ari ubwanyabwo. Umuhanuzi igihe yahanuye ibintu bikaba bitari byasohora, ntabwo bimugira umuhanuzi. Aba umuhanuzi ryari? Igihe ibyo yahanuye byasohoye. Imana itugirire neza. Ariko hari ubuhanuzi butavangirwa. Bibiliya ijambo ry'Imana, iyi Bibiliya ureba ntabwo ijya yibeshya. Imana itugirire neza. Uhereye mu itangira ukagera mu byahishuwe, havuga imbaraga z'Imana, kandi izo mbaraga twarazibonye. Uhereye mu itangira ukagera mu byahishuwe, havuga umugisha. Imana y'amahoro itugirire neza. Iyo urebye inshuro Bibiliya ivuga umugisha, ubona ko ari inshuro nyinshi cyane. Uhereye mu itangira kugera mu byahishuwe, hose havuga imbaraga z'Imana, hakavuga imirimo y'Imana, hakavuga gukomera kw'Imana, ndetse hakavuga n'ubutsinzi bwa Yesu n'imirimo ya Yesu. Imana y'amahoro itugirire neza. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Ndagira ngo mvugane nawe mu masengesho yose usenga,
usenga imana ikugarurira ibihe byawe byo gusenga. Kabiri, imana y'amahoro ikugarurira ibihe byawe utunge bibiliya mu izina rya Yesu. Hari abantu babasenga akavuga ngo ni umukristo ariko mu nzu ntafite bibiliya, ndetse ugasanga n'uyifite ntazi yiba, yayishyize hejuru y'akabati, yatoye uruhumbu, yajeho umusaka, ariko ukeneye gusoma ijambo ry'Imana. Kuko Yesu Kristo icyo yatsindishije Satani nta kindi, yamutsindishije ijambo rivuga ngo handitswe, ngo amenya icyanditswe arakimenya. Kandi ukeneye no kumenya ibyanditswe nabyo ukabimenya neza, kuko nutabimenya neza Satani azabinyuramo akuriganya. Imana itugirire neza. Rero akwambura ibihe byo gusenga. Imana y'amahoro itugirire neza. Icya gatatu kikwereka yuko uboshye, umubiri wawe uragenda ugacika intege. Hari abantu baba mu buzima imibiri yabo yaracitse intege, ugasanga uraryama ntushaka kubyuka, ufite imbaraga zigutsikamira, ufite imbaraga zikwicarira, ugasanga uraryama ntushaka kubyuka, amaboko yawe uba wumva afite intege nkeya, amaguru yawe uba wumva afite intege nkeya, mu mutwe wawe ukumva nta kintu kirimo. Kandi wajya kwa muganga bagasuzuma bagasanga nta kintu barimo barabona, bagasuzuma bagasanga nta kintu bakubona. Ukeneye gusengerwa Imana, uraboshye, ibyawe hari ahantu biboheye, ubuzima bwawe hari ahantu buzirikiye, hari imbaraga z'abarozi ziri kuza ku buzima bwawe, ukaza ku buzima bwawe zikagutsikamira, zikakunaniza, izi mbaraga zikakubuza amahoro. Rero uraboshye, ukeneye gusengerwa Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Ugasanga hari ibintu biba, icyo ni icya kane, hari ibintu biba ku buzima bwawe bihora iteka byisubiramo, icyo cyitwa karande. Imana y'amahoro itugirire neza. Iyo mvuga karande nayo iri ukwayo, tuzayisobanura mu bundi buryo bwayo, ariko hari ibintu biba ku buzima bwawe ugasanga iteka bihora byisubiramo. Imana y'amahoro itugirire neza. Hari ibintu birimo birakubaho, ariko nusubiza amaso inyuma urasanga hari uwo byigeze kubaho mu muryango w'iwanyu bisa neza neza. Urimo urapfusha ubukwe, ariko mu muryango w'iwanyu nta muntu wigeze akoresha mariage n'umwe, bose barishingiye, abandi baragumiwe, bagumye mu rugo. Wari ugize ngo ugiye gukoresha mariage, ariko uyu munsi ubukwe bwawe burimo burapfa, bupfuye inshuro imwe, ebyiri, eshatu. Icyo ngicyo ni ikimenyetso kikwereka yuko uraboshye, hari imbaraga zikuziritse, ukeneye gusengerwa Imana. Hari ibintu biri kuri wowe bikwiriye kukuvaho, hari imbaraga zikwiriye kukurekura, hari imbaraga zikwiriye kukurekura mu izina rya Yesu. Ibyo bintu ukibyibonaho, menya yuko hari imbaraga zikwiriye kukuvaho, menya yuko hari imbaraga zikwiriye kukurekura, menya yuko hari iminyururu ikwiye kukurekura, hari ibiziriko bikuziritse bikwiye kukurekura mu izina rya Yesu. Ikindi Imana y'amahoro itugirire neza, aricyo cya gatanu, izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Icyo cya kane ni icyitwa karande, cyo tuzakigarukaho. Akenshi usanga ntakivugaho byinshi. Iyo tuvuze karande ni ikintu dushobora kuvugaho iminsi, kuko karande ni nyinshi. Hari karande z'uburwayi, hari abantu bagira uburwayi ugasanga ni uburwayi bw'uruhererekane. Uyu burwayi uraburwaye, mama wawe yaraburwaye, papa wawe yaraburwaye, nyogosenge yaraburwaye, urasanga uyu munsi ufite uburwayi, hari ahantu buzi mu muryango w'iwanyu, cyo nicyo bita karande. Ugasanga uyu munsi mu muryango w'iwanyu hari imyaka abantu b'iwanyu batarenze, iyo bayigezeho barapfa. Icyo ni ikintu bita umwuka wo gukenyuka. Imana y'amahoro itugirire neza. Ni umwuka wo gukenyuka. Ugasanga mu muryango w'iwanyu, ndahita nataka ubwo mvuge n'icya gatanu, ndashaka kuvuga ikintu cyitwa umuvumo, kubera yuko buriya gukenyuka ni umuvumo, ntabwo ari isezerano ry'Imana. Kubera ko icyo Imana yadusezeranije, yaravuze ngo tuzinjira mu mva zacu dushaje, ariko kubera yuko abantu bakomeje kuba babi, Imana irangije iravuga ngo imyaka yanyu ndayigabanyije, iyigira 120. Igihe kiraza kugera iravuga ngo kurama k'umuntu hari n'igihe kuzagera ku myaka 80. Ariko ubundi icyo Imana yadusezeranije kurama. Ariko uko umuntu agenda akora ibyaha imyaka yiwe igenda igabanuka, ikagenda igabanuka. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero ugasanga mu muryango w'iwanyu ntibarama, mu muryango w'iwanyu barakenyuka. Imana y'amahoro itugirire neza. Ugasanga mu muryango w'iwanyu nta kintu na kimwe, nta muntu ugeze imyaka 50. Abantu benshi bapfira ku myaka 50, 45. Ariko we vuga ngo ndi umutsinzi, ndi umunyamugisha, sinzapfa, nzarama mu izina rya Yesu. Vuga ngo uzarama mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro itugirire neza.
rero uyu muvumo akenshi umuvumo uza ku buzima bw'umuntu. Iyo mvuze umuvumo nawe ubamo amashami agiye atandukanye. Hari umuvumo uturuka kuko wawizaniye, hari umuvumo umuntu yizanira. Imana itugirire neza. Bera ko abantu benshi barasenga ariko kuko badakurikiza amategeko y'Imana ugasanga hari imivumo ibazaho, kandi iyi mivumo ntibisaba ko hari umuntu yibavuma, ni imivumo ibazaho automatically. Imana y'amahoro itugirire neza. Ugasanga ntukurikiza amategeko 10 y'Imana, cyane cyane iri tegeko rivuga ngo wubahe so na nyoko. Hari abantu benshi bakura imivumo ku babyeyi, hari abantu benshi bakura imivumo ku babyeyi baba b'umubiri cyangwa ababyeyi b'umwuka. Kuko mu babyeyi b'umubiri ni papa na mama wawe bakubyara, mu babyeyi b'umwuka ni umushumba wakubyaje ubutumwa akagusengera akakurambikaho ikiganza. Uyu mushumba ni umubyeyi w'umwuka, ukeneye kumwubaha. Igihe utazamwubaha uyu mushumba uzamukuraho umuvumo. Igihe utazubaha uyu mubyeyi wakubyaye mu nda uzamukuraho umuvumo. Yaba mubi yaba mwiza, mwubahe ni umubyeyi wawe. Imana y'amahoro itugirire neza. Hakaba imivumo ituruka ko abantu bakuvumye. Imana itugirire neza. Abantu bakakuvuma, abantu bakagutongera imivumo. Hakaba n'umuvumo uturuka ku babyeyi bawe. Imana itugirire neza. Hakaba n'umuvumo uturuka ku cyaha wowe ukora. Ari uzi ko ibyaha dukora bizana imivumo ku buzima bwacu. Imana itugirire neza. Hari ibyaha wakoze byazanye umuvumo, hari ibyaha wakoze byaje ku buzima bwawe. Imana y'amahoro itugirire neza. Icya gatandatu Imana y'amahoro itugirire neza ni ikintu cyitwa inyatsi ku buzima bwawe. Ugasanga hari ubona amafaranga ariko amafaranga yawe aragenda, amafaranga yawe arirukanka, amafaranga yawe agenda nawe mu buryo utazi. Icyo nicyo bita umwuka w'inyatsi. Imana y'amahoro itugirire neza. Inyatsi, iyo mvuze inyatsi ntikubuza gukora. Usanga ufite akazi ariko gutunga amafaranga bikaba ibibazo. Ugasanga urahembwa ariko ntumenye aho aciye. Urasanga amafaranga urayabona ariko ntumenye uko bigenze. Imana y'amahoro itugirire neza. Riteka iyo wahembwe Satani azana ibibazo ukibona amafaranga. Satani azana ibibazo biruta umubare w'ayo mafaranga. Ugasanga wahembwe ufite amadeni, ukajya kwishyura amadeni, wajya kure ugasanga urashiri ukongera ukaguza. Mbega uhora mu buzima bw'amadeni kandi urakora. Ukeneye gusengerwa Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Icya karindwi Imana y'amahoro itugirire neza ni ikintu bita umwuka w'agahinda. Hari abantu bahorana umwuka w'agahinda muri bo ugasanga uhorana umwuka w'agahinda. Agahinda muri wowe ntuzi aho kava. Buriya agahinda kagira famiye. Imana itugirire neza. Agahinda kagira famiye. Akenshi uzasanga agahinda kagira famiye. Burya ubwoba nabwo buri muri famiye y'agahinda. Imana y'amahoro itugirire neza. Uzasanga agahinda iteka kagira famiye, kandi akagahinda ni nkubwira agahinda ukumve cyane, kuko izi ngingo uko ari zirindwi uko nzikubwiye nizo nzaza tukarambura uko zikurikirana. Ari ibyo ngibyo by'inyatsi, ari umwuka w'igisura, ari uyu mwuka wa karande, kuko ari umwuka w'umuvumo, byose tuzaza tubirambure. Ari uyu mwuka w'agahinda. Uyu mwuka w'agahinda ni nkukubwira uwumve cyane. Uyu mwuka w'agahinda nta hantu utagusanga. Umwuka w'agahinda ushobora kubaka urugo ariko agahinda kakagusangamo. Agahinda kagusanga muri hoteli. Agahinda buriya uraryama ko ntikaryama. Agahinda urasinzira ko ntigasinzira. Agahinda waba urimo urarya neza ariko ibyo agahinda ntikabireba. Wakurira indege, yo uriya indege agahinda murayurirana kuko ntibigasaba gutega. Urasinzira, wakanguka agahinda ugasanga karacyari maso, kakakubwira ati ndi hano, kakakubwira ati umeze ute. Imana y'amahoro itugirire neza. Iteka ugasinzira ariko ugakangukira mu marira. Iteka ukarya neza ariko wamara kurya neza amarira akaza. Ikikubwira agahinda uzasanga gafite famiye, aribo badayimoni bakorana, badayimoni bafunga urubyaro, abadayimoni basenya ingo. Aho ngaho ni muri famiye y'agahinda. Muri iyo famiye y'agahinda uzasangamo dayimoni munaniza, uzasangamo dayimoni mudindiza, uzasangamo uwo bita rutindangezi. Imana y'amahoro itugiriye neza. Uzasanga izo dayimoni zose akenshi uzisanga muri famiye yitwa agahinda. Imana y'amahoro itugirire neza. Hari naho uzasanga mu gatabo k'umugenzi wo bita igihanda. Gihanda buriya nawe abarizwa muri famiye y'agahinda. Imana y'amahoro itugirire neza. Kandi nubireba ukwiriye gusenga.
wakwitwa umusirimu, wakwitwa umuntu uciriritse, uko waba uri kwezi, agahinda ntikareba ngo urakize cyangwa urakennye. Iteka ibi bintu birindwi nubyibonaho umenye ngo uraboshye. Rero ndashaka gusengana n'abantu muri iyi minsi 21. Ndumva umwami Imana hari icyo arimo ampishurira, hari ku bantu b'Imana. Ndashaka kugusengera. Ibintu byose urabikora ntibigenda, ibi bintu birindwi urabirebye ubona bikuriho neza neza. Iyi myuka urayisanzeho, iyi myuka uko ari 7 ikubuza kugera ku mugisha wawe. Iyi myuka uko ari 7 uyibonaho, ubona ikuriho. Ubona uriho karande, ubona uriho inyatsi, ubona uriho umuvumo, ubona uriho dayimoni w'agahinda. Imana y'amahoro itugirire neza. Wambuwe ibihe byawe byo gusenga. Imana y'amahoro itugirire neza. Wambuwe ibihe byawe byo gusoma ijambo ry'Imana. Umubiri wawe wacitse intege mu buryo bwose bushoboka. Igihe cyose ugiye gukora uragerageza ntibikunda. Igihe cyose wagerageje kubaka inzu ariko yanze kuzura, ugerageza korora ariko amatungo arapfa, ugerageza gukoresha mariage ariko bikanga. Mbega ibi bintu byose uko mbivuze ubyisangamo. Ukeneye gusengerwa Imana, nta kindi uri bukore. Urafata iyo nimero ubona kuri screen yawe, unyandikira umbwira uti Prophet ndashaka dusengana Imana. Urafata iyo nimero ubona kuri screen yawe, unyandikira umbwira uti ndashaka kuba ku gicaniro cy'iminsi 21 y'amasengesho. Hari abo bizasaba yuko tubasengera Imana tukabana ku gicaniro tugasengana. Hari nabo bizasaba yuko ushobora no gusanga ukeneye deliverance mu buzima bwawe. Ushobora gusanga ukeneye deliverance, ukeneye kubohoka, ugabohoka ku mbaraga mbi za karande. Hari ibintu bikubaho utikururiye bituruka muri famiye y'iwanyu barabikoze. Amaganya Yeremiya ibice 5 ku murongo wa 7 haravuga ngo ba data bakoze ibyaha kandi ntibakiriho. Natwe turaha twikoreye ibicumuro by'ibyaha byabo. Abagaragu nibo badutegeka, nta wo kuduhoza uhari. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo imibiri yacu irirabuye ni nk'iyi nkono iteka. Ibyo kurya tubibona duhaza amagara. Imana y'amahoro itugirire neza. Ni ibintu biba ku buzima bwacu usanga tutaragize mu ruhare. Rero ibi ngibi nubyibonaho menya ko ukeneye gusengerwa kandi byihutirwa. Imana y'amahoro ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Uyu wari umunsi wa mbere w'amasengesho. Tuyatangiye none ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9, tuzayasoza itariki 30 z'ukwezi kwa 9. Reka nkubwire ngo Imana y'amahoro iguha umugisha. Reka nkubwire ngo imbaraga z'Imana ziboneke kuri wowe. Reka nkubwire ngo uri umutsinzi, uri umunyamugisha, uzagera kure, uzakomera kandi uzaba udasanzwe. Data nsengeye umuntu warunkurikiye aya masengesho nkundira abo mo kubohoka, abantu bakira uburwayi, abantu babohoke, abantu bagira umugisha, abantu batera imbere, abantu baguke, bagurirwa imbago mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu warunkurikiye muha umugisha, uyu muntu warunkurikiye mwagurira imbago, uyu muntu warunkurikiye mumara umubabaro kandi umuhindurira amateka. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana y'amahoro iguha umugisha. Nimero yanjye ni 0785977806. Iyo ngiyo niyo nimero yanjye, uranayibona hasi ku kiganiro turayipiningaho. Imana y'amahoro ibahereza umugisha. Kuri wowe uri hano kuri Prophet Emma, Imana iguhereza umugisha. Kandi nawe waba ukubonye kino kiganiro ahandi, Imana y'amahoro iguha umugisha. Ndakwibutsa yuko no kuri TikTok turahari. Imana y'amahoro iguha umugisha. Ushoboye kuba muri ayo materaniro live nta kibazo. Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Reka nkubwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka umunsi w'ejo. Nzagaruka dusobanura ibyo bintu 7 uko mbivuze kimwe ku kindi. Niturangiza tubiganireho turebe uko bimeze. Rero Imana y'amahoro ibaha umugisha. Ndi hano kugira ngo mbasengere, ndi hano kugira ngo tushyigikirane mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha. Reka nkubwenge ibiganiro byacu byo nakagaruka. Shalom, shalom.